gira n'imyaka yanjye y'ukuri ndamubwira mfite iyi myaka aravuga se uyu mwana none atekereza uburyo nkora mu kabari naretse ishuri ni sorry kabisa mana niwe muntu mu buzima bwanjye bwose ubundi kuva nahura nawe nibwo ubuzima bwanjye bwahindutse aradufasha abagarutse covid akajya twereza amafaranga hashize igihe anshingira ibyo gukora biza kwanga birahomba ariko akomeza tubahafa akajya dufasha ari umuntu mfasha ntago ari babagabo mani babakeneye aho gufasha ari ikindi ashaka we kwari ukumfasha nyine abona ibibazo byaratwije nyine igihe kiza kugera aragenda nawe ajya hanze ariko nyine nubwo tutakivugana ntabwo nyine nzicyabitse cyangwa bikunda ushobora kuzareba wenda iki kiganiro cyangwa se ushobora gusa ariko niwe muntu wa mbere mu buzima bwanjye nshimye wakugiriye neza nzi neza ko njye nyankunda no kubibwira inshuti zanjye nkababwira ngo kanaka nzi neza ko ahantu hose nagira ibintu byose byanze niwe muntu nahamagara ayo ntayo nese abo ngabo bakora ibyo byose izari inshuti za mama magara n'unsige magara nibo bakwigaramye sibo batwigaramye akanya bavuga ngo tubayeho ngo kuko ngo twigurisha njye nizera ko imana igira inzira zayo kireka nkubwire mama wanjye afungwa mama yari afite inshuti nyinshi muri karitsiye n'abantu bo muri karitsiye babibona barabizi yari afite mama afunzwe nyine umugabo yahise aduta bakimara kumufunga n'umugabo yahise agenda yahise aduta aragenda n'abana be barigendera aho bari barabyaranye dusigara mu nzu njye na sisita wanjye afite uruhinja muri babiri turi babiri turangwa n'abantu bo muri karitsiye mama yafashije niko bimera niko ku ishuri tubiciro ry'umugani aho nigaga niyo mama navuze nzayikoramo filime kandi wangwa ukavuga se ibi ni ibiki biri kuba wowe ugize ibyago imyaka itatu ishize papa wawe yitabye imana ubuzima buje kuba nyuma bubane neza umusaza wawe yahise yitaba imana nabo kandi ameze nk'uwishwe urumva nimba umuntu yaramusunitse akanabura byanga bikunda afitemo uruhare ntabwo umuntu yatoroka nta ruhare afite mama wawe yahise afungwa umugabo wabahaga ubuzima nawe aragiye insubiracyaha cyangwa se insubirajwi the choice live twagarukanye na miki yo aha meze neza se ndashima imana n'abantu bake ndakwakiriye kuri the choice live murakoze ngeze uranyakira ndiyakiye komenti zirinda kukwica komenti nta kibazo muntu komenti ebyiri zimaze kukuniga n'izingahe muri kigano cyangwa kwenyine na the choice ntanimwe nakuniga ngebe boro ndabikunda buriya umuntu uza gutera komenti ni uko barebye ikiganiro akagiha umwanya abantu nabo barebye n'ibintu byose nyine akabireba akabigezayo bimwe mu bintu banditsemo byagutushije n'ibihe nta na kimwe ahubwo iyo wasomye ibiki ngewe ibintu nasomye byo ni byinshi bimbazenye hari umuniga wavuze ni umuniga ni umukobwa nimba yitwa ngo jane nimba yitwa wate jane asa umuntu witwa jane yakubwira ikintu kikakubabaza nizi nyibariza rata ndakwakira rata tubireke amakomenti umeze neza ndashima imana ukora ni fureshi urasa neza bayi dawe mvuye se mvuye mu rugo ugira ute se mvuye mu rugo mutwara aho se we mutwara umushyiri wawe ameze neza ese nkubaze arakabaza nawe uzi ntekereza kukubaza ari sheri wawe ari boyfriendi wawe na regisi ni ndukunda cyane neza regisi se boyfriendi shambwira neza si regisi ne boyfriendi ni we mugabo uramwemera se ndamwemera cyane aze regisi amukundiye iki aha sinayivuguze cya gihe none se wabibwiye ngewe regisi namukundiye ko ari umwana mwiza tumvikana intwari eshatu izo ni zo ntwari eshatu yakoresheje aha kanigendere nifuje ko tuhaganira ku bijyanye n'ubuzima bwawe cyangwa se na life yawe kugera kuva uwinjiye kuva mbere y'uko winjiye muri kariyeri kugeza ninjiye muri kariyeri kugira ngo twumve miki wa kera cyangwa miki wa mbere yitwaga nde yarabaye hati yarabaye he story y'ubuzima bwawe y'ubuto bwawe kugira ngo tuzamuke tugeraho wisanze muri filime nitwaga mukobwa jana asifiwe nako ni nako nitwa mukobwa jana asifiwe aha wese ntabwo nakubashije amazina ya kera nabaga nyine ikanombe ikanombe n'ubu niho wavukiye se niho kavukire yawe uracya mu rugo se ngemba mu rugo mani mikera umwana umeze ute kera
mwana wiriza kera ariko ubuse umutesi cyane nyine umvugira udukosa pe ugura mudukosa twatundi two mu rugo twabana mutuhe kw'ibyabana oya two kwiriza ngo mama navuye kwishura tarahisha bise byo byakuriza batetse ibiryo bashyiramo ibitunguru nabirya ubuse byo byakuriza cyano ariko iki gifu kiri kunya byanyanya urashaka igiza hano ko ari inyuzi bano nakohoya ah nuturi umuntu wakujyana usigisha ugamama ntabaho isibye mu diaspora wenyine umuntu ufite ubushobozi aha ugeze ku ngingo nshaka kugira ngo tuze gusubira mu buzima bwawe mu diaspora meze ate we mu diaspora uziko ari umuntu wambwiye ngo bakugura imodoka njewe mana uwo muntu bivuga ni umugome neza ubu ndayifite ufite yambwiye ngo bakugura imodoka wapi gusa ndanayikeneye ndambe kugenda n'amaguru ubwo uburyo ugenda n'amaguru wiki urumva ndi kudandabira nawe nyine ubuziranye n'amagwesha ziranye n'amagwesha nta musiti urimo hanyuma twisubire ku buzima bwawe bwa kera nyine miki ni umwana wakubaganaga arira arakomeza arakura ndi gushaka kumva ubwo buzima bwe ndi gushaka kumva ubwo buzima bwe nyine bwa hasi aho ngaho ngiye urambaza ndakubwira aho bike kubera ko miki ubuzima bwe yaciyemo tugiye kubukoramo filime bita mama wanjye ndi gushaka ko dukumbuza nyine abantu icyo kintu cyo ndi gushaka nyine urambaza noneze ndikukubaza ndikukubaza nyine ubwo buzima bwawe bwo kuririra mama bwo kugira gute ukagenda ukura ayo makosa wagenda gukora mu bwana ngiye mama wanjye cyarankundaga ntabwo nari bucura ako nyine ngiye mwana wa murugoraga nahoraga narwaye akora akazi akazi yakoraga k'ubusekirite arakareka kubera ngiye yakoraga akazi k'ubusekirite mama yakoraga akazi k'ubusekirite murano muri free zone kera Prison igitangira yakoreye akazi ku security ari mama wawe ari mama wanjye mama wawe yakoreye akazi ku security akadutunga cyangwa bimeze bite kuntu byabaga bimeze mama wawe mu security uri macuwa uzi ubwenge abona nyine mu bintu mwe mu bintu byamukuriye kujya mu kazi ku security ni nk'ibihe buriya nese yari gukora iki Nese yari gukora iki? Nyine mwe mu bintu byamusunikiyemo mu gukora akazi. Njye nako ko nari umwana ntago mbizi. Uri kumva? Ariko njye nzwe yagakoze tu. Nyine kwibaza ibintu nyine byamusunikiye gukora mu haho kazi ku sekretari. Urumva kugira mama wawe w'umusekirite yabasha no kubatunga mu koga mwiza nkawe birumvikana mama wawe ntago yaba ari mu. Nese nuko nasaga? Eh? Narakuze. Eh, ari kibi. Oya, nyine ikintu nkubwira. Papa wanjye apfa yasize ideni rya banki. Rya banki. Mama yakoraga akazi kumanywa arutuburo twacuruzaga mu rugo dusanzwe yaraducuruzaga ninjoro akajya mu gisekirite ntabwo yaruhukaga kugira ngo abashe kwishyura ideni rya banki papa yarapfuye se kera cyane papa yarapfuye apfa asize ideni rya banki aho yari yashoye asohoye amafaranga byagenze bite oya yafashe kugira ngo atwubakire ahantu tuba murahubaka deni aza kwitaba imana mutayishyuye bari bageze hagati bari bageze hagati ari kwishyura so mama wabona ntabwo bishoboka aravuga ati reka nataka akazi gutya wavamo umuntu umeze nka mama wawe ahubwo ninjye mama njye ninjye wavuye muri mama uko turanaza muzima musa kukivuga ngo uri mubi ni mubi mama wanjye navuze ni mubi ariko wavuze ngo ntabwo ari ukera wasaga cyene si umuntu akiri umwana akaba aba mubi se data ndi kubaza ndetse kameramani kamera nyashya nibyo iyo umuntu akiri umwana nagaba na buri umuntu uyu ari umwana ntabwo wamenya isura ya nyayo ubu nyine ni gutya nsa ukuba ko nyine uyu muntu abonye amafaranga nibwo ubona isura ya nyayo kandi uri mwiza cya nyabyo ko no kubeshya abanyarwanda kuri mwiza ze kandi bakureba ndabeshya ibintu bareba kabura kuntu kase aje no ghosting ariko nta muntu hosting uba mubi sibye sibye usibye ngumwe byanze inde byanze inde byanze pinki aha ndakwiyamye inde byanze umwe ngusibye umwe bwanze wenyine wa hostinze bikanga nyubo cya hosting ariko ngo biranga pe ubwo ntago ari mwiza ntago ari mwiza ubwiza bwatuma umuntu ahostinga nese undi wa hosting uri mubi hari igihe ushaka hosting uko ufite aka izina ariko utari mwiza bivuze ngo umuntu acuruza ubwiza ya hosting man iyo uri mwiza uraho abantu nyine n'abo mu baburiye bahita bakwishimira rega ubwiza burakonta ahantu hose reka tujye twemera ubwiza burakora burakonta twisubirire hepfo aha ngaha
mama waweza kwisanga mu mwuga w'ukora akazi ku busekete ni mugoro ariko mu gitondo yiri wacuruje wowe ubuzima bwa icyo gihe bumeze gute nk'umwana w'umukobwa ukeneye igitsure cya mama kandi urumva cya mama yaruzi ko ntacyo yaduhaga kandi urumva atarabaga bahari nese nirwe yacurizaga mu rwe yirirwaga mu rwe yagendaga tuvuye ku ishuri mwese muvuye ku ishuri muraho ngaho yamara kugenda ko yagendaga ari mugoroba nagumaga ego man ari gi mu byeyi wa umuzi ah mu rugo ngiye gitsure cya mama n'icyo nyigenderaho Mama kajya mu kazi nimugoroba kaguma gutyo. Sha twari bato pe. Gambira ryo mu mafuti byagenze bite? Aye mafuti. Gambira ryo mu mafuti. Aye mafuti. Mama yagiye mu kazi. Na nemwe byambaye. Yabikoze igihe gito nk'ameza ngai ko. Nahise nigira ukuntu nyine natangira kujya ndira yagiye buriya mama aruto. Areka nyine ahita areka kazi. Yabonaga ubwo ufite imyaka ingahe? Nk'icumi. Ufite imyaka icumi papa yapfuye ufite imyaka ingahe? Irindwi. Ufite irindwi nyuma y'imyaka icumi iza kugera mama akoragize akazi k'ubusekiriti urakomeza urakura rero mu myaka cumi n'itanu yawe ya myaka y'ubugimbi nyine bwawe yari imeze ite cumi n'itanu yanjye ndi kujya ngo tugenda dukumbuza abantu bumva cumi n'itanu se ikintu nakoraga ni ukubyina taradisiyoneri ubu ngubu uzi kubyina ego shuwa ego wahamirizaho ego man ndabizi uzi gutega amaboko kugwa mu nka no kugira gute si iby'abahungu se kugwa mu nka ni iby'abahungu nakubazaga nyine no kugira gute ubu nze kukubaza utubazo twa kinyarwanda uzi kinyarwanda cyinshi ibyo nabyo nzi ngiye nigaga kubyina warabyinaga ni mbwire mubyinire atu turacira mu kadiho mu kanya imyaka cumi n'itanu wajyaga kukubyina ariko se bari abantu sinyamunara ukuntu bisanzura naho cyane bisanzura naho cyane abantu bajyaga babyina twe twabyiniraga muntu za muri rezamfadodiye n'ubundi cyari ikigo kibamo abana bo ku muhanda kera bikibaho icyo kigo manza kitakibaho twazaga tukagera mu gitondo tukajya muri sare tukanywa igikoma tukabyina tugataha mwese mwabaga mwagiye kubyina mwabyiniraga igikoma wapi wari umushinga nyine yewe wabafasha bashaka kubyina bakaduha ibikoresho by'ishuri uriga twabyiniraga no muri convention center nama y'abapereza n'itoro ryacu ryabyinyemo mu nama ya chogam bagiye bafungura convention se bafungura convention ubwo icyo gihe ufite imyaka cumi n'itanu hari ryari aya ashaka kumenya imyaka ndagukomeje ariko ntabwo ari mike urareba ukabona mfite urashaje ufite imyaka ingahe ufite imyaka mirongo itatu n'itanu honorine buriya niwe muntu uzi imyaka yanjye y'ukuri nande muri showbiz na regisi bonyine ibanga ni iry'umwe ubwo honorine arabivugana nabibwiye sheri we neza agira sheri iyi aramufite honorine ntugira sheri aramufite nyine izo nari narisingo kandi ubwo yarabeki ari nafite sheri urine afite sheri urine umeze ute ntabwo mbizi uba muri bintu se cyangwa uri ku ruhande ku ruhande se aho ndo ugira simbizi aba mu rwanda se nta kintu muri mbabarira atazankubita gori n'olivier yitwa olivier ntabwo nzi izina rya se cyiza bite cyangwa n'insabi yego wapi ko numvise ahitamo nsabi namubajije abantu babiri yakunda ahitamo nsabi nanjye bambaze nsabi na mitsutsu wahitamo nde mitsutsu inshuti ebyiri zose zidahuye ni ukuvuga ngo uramutse bavuze bagabo bafite amafaranga ari hariya ku meza buri wese anganya n'undi mafaranga nsabi n'uwitwa nde mitsutsu buri wese amafaranga arangana bakabatereka ari abababati wowe jya ugenda upikinge mu mbwa ati wowe tugiye kubana nk'umugabo n'umugore ngereka nkubwire iki kibazo abanyamakuru bamaze kukimbaza nk'inshuro enye njye nahitamo mitsutsu kandi sinzigera mbihinda kubera iki njye nese umuntu ntagira umuntu yumva ari mitsutsu njye ni inshuti yanjye kuva nyinjira muri bino bintu ni inshuti yanjye umwiyumvamo mwiyumvamo ni best wawe ntabwo ari best ariko njye nahitamo mitsutsu ugira best se ugira best kubera iki se nawe ntabwo ukeneye ubuzima nk'ubwa mushuti wawe nyambo nise wambere besto man ntabwo ngira besto kareka ntabwo ngenzi baraterura ntabwo nzi kubyina ntabwo nyine umuntu wanerura ntabwo nzi kubyina nge yabona nabyina bikabyinika yewe haya ni inyabya twisubire hepfo hariya muri sitori yawe turi kugira ngo tugende duca mu ncamake y'ubuzima bwawe cyangwa se uzakinamo filime sibyo ubwo tuba tugezeho mama wawe ubugimbi bwari bwa cumi n'itanu bwawe ariko mama wawe agikora ako kazi cyangwa yari akavuyemo asigaye akora ibiki yaracuruzaga mu rugo nyine bimwe mu bintu byakubayeho mu bwana bwawe urumva ni ibikomere byinshi papa yapfuye imyaka ufite imyaka irindwi nta byanga bikunda ugomba kugira ibikomere ibikomere njye byambayeho mu bwana bwanjye nazibagirwa
Musaza wanjye yapfuye. Oh. Mu kwezi unkurikira. Mu kwezi kwa kwezi kwa 12 umunsi yavukiye no munsi yapfiriyeho. Shit. Mama mu kwa kabiri baramufunga. Mama musaza wawe ugukurikira. Yapfuye ku tariki yavukiyeho zu kwezi kwa mu kwezi kwa 12. Oya mu kwa 11 kuri 28. Mhm. Ngo nyine kuko twakurikiye mu kwa 12 kuko nibwo umuntu mubarako byarangiye. Nyine umunsi yapfuyeho kuri 28 wo munsi yavukagaho. Niyo sabukuru yagiraga niho yavuye yizisa sabukuru. Nabwo yapfuye nyine yakoze impanuka. Yakoze impanuka ya yikiye moto? Wapi igare. Atwaye igare. Yarahetse umuntu ku igare. Igare ribura feri kanombantu bitako ka daimon anu barahazi. Ujya rubirizi. None uwo mugabo arasimbuka ita pushing igare. Ritari manuka cyane. Yagenda akubita umugongo ku giti kinini cy'umuyenzi akubita umutwe kuri borodire. Ahita apfa. Kukambiranze nubwaje kumutwarira imujyana kanombe bavuga ngara cyarimo akuka ngiye nabonaga byarangiye. Wari wanamugezeho deja? Baraduhamagaye none baduhamagaye tubwira kandi musaza wacu koze manuka. Baraduhamagaye bavuga ngo sama akazi manuka umuhungu sama ari ishuti ya musaza wanjye cyane. Tugenda twirukanka nk'abantu bagiye usite bagiye. Ihari ni hafi ya murugo. Muhita mwirukanka mugenda. Twatambitse n'amaguru ngira nagiye metse musaza wanjye mutoya. Ku igare se cyangwa ku mugongo? N'amaguru. Twatambitse hirya mu rugo ni gato. Mama we yagiye yirukanka. Tugezeyo dusanga ni musaza wacu. Ariko reka mbabwire buriya umuntu ugiye gupfa uziko yabigaragara. Buretse buretse. Yakoraga akazi se ko gutora abantu. Kandi yari umwana w'imyaka 14, 14, 13. Atwara igare. Ari kumwe n'undi mugabo. Yatwaye igare bagiye kureba Osamu yatwaye igare ry'uwo mugabo. Atwara umugabo amuhetse bagiye kurana Osamu yagiye. Igare ribura feri. Ribuze feri umuntu avara simbuka arayishwara ukuntu uva ugasimbuka ugasunika cyane igare rigatari manuka. Uwo mugabo se byawe byageze ayo byanjye. Uwo mugabo kuva icyo gihe imyaka 6 irashize sindamubona. Ubu sinana mwibuka duhuye deje. Ako yanyibuka. Hashize igihe imyaka 6. Uwo mugabo yese aburirwa irengero yabaga no mu gipangu cyacu kwa mushikiwe. Nigeze ahagaruka kuva ibyo byabo baramubuze polisi nyine zaramubuze ariko wa mugabo we na musaza wanjye uzamugarura numufata nuko nta mumenye ariko mufashe nago yancika bamufunga wamukorera iki ufashe umuntu yamufashe namujyana bakamufunga nka burundu kumufunga se urumva bya byo nta ariko ibyo uvuga ni ibiki mana ariko uzu umuntu basi niyo yigaragaza akadusaba imbabazi akatubwira ati byabaye kubwimanuka deje na urumva ko ari yaguye iyo ataza kuva ku igare bari kugwa bisanzwe wenda bakavunika ariko na kubera ko yavuye ku igare agasimbuka niyo mpamvu yapfuye wari tubwiye ngo imuntu agiye gupfa arabimenye arabimenye impamvu sinzi bagirwa munsi munuko twari twateye umuti hari iyi miti batera mu nzu nyine imwe ya kera bateraga y'imibu y'imibu yica udusimba nyine turiba mu nzu twose turi mu nzu twirirwa hanze nyine hasigara muri salon nyine handi barafunga nyine dukoresha muri salon no kuri salon noneho uwo munsi musaza acara dutekera warateka nago byabagaho adutekeye ibishyimbo akajya yarura akavuga ngibi ni bya muma ngibi ni bya mama ngibi ni bya sfiwe ngo mangu reka mbatekera wasanga ari ubwanyuma ari kuvuga gutyo kuri uwo munsi noneho ninjoro ngo yagiye akomangira sister wanjye aramubwira ko we yabaga mu nzu yanze ngo reka ngwishyura amafaranga yawe man uwo munsi yavuye mu rugo turi no kuryibaze nibyo ryatetse ni yabiriyeho nago yagarutse yagiye no ako gahinda ndikwibaza kuri uwo munsi nyine uragiye usanze musaza yakoze impanuka reaction yawe yari igiye uwo munsi ngiyewe nari metse umwana sinzi umuntu amwe wa mumwe mugongo twaratambitse tujya mu rugo twatumumesa imyenda twayanika ikagwa nyine twicara twumva ko umuntu agiye kurwara agakira nani isa yashize nayibaze nyine umuntu urabizi kambirantse binaguye kwitaba kujyana ku bitaro bikuru nk'ikanombe niho bahise bamutwara nani isa yashize ahise baduhamagara nubwo mama yahamagaye bahamagaye abaturanyi naje kutubwira ngo umusaza wacu arapfuye naga ibyo nyine wabyumva urumeze ute uwo munsi nararize tugiye mu kigi kanombe turarira turahava ukiye mu gitondo nta nubwo bya bindi bavuga ngo yapfuye munsi ejo turashyingura abukiye mu gitondo hashi seri ziraza tujya kumushyingura ibyumba hari seri zajemo ziteze zajemo neza nyine nyine ndikwibaza impamvu zijemo bari mu bari buzima ntago zishinzwe impunzi hashi seri yego muri impunzi ze mu Rwanda oya mu rugo nyine ni impunzi mama wanjye ni mu n'umukongomani eh mama wanjye nyine babaga mu nkambi ibyumba ariko bagiye kire
ewe ariko nyine yari yaravuye mu bwaza hanze nyine kuko yabaga hanze ariko ari yupfuye iyo umuntu apfuye baraza bazana isanduku ambulance abapolisi ba abapolisi mukajya gushyingura iyo ni reaction yo kugira kumushyira no kubona musaza wawe wakurikiraga ikintu kirenze ahantu twashyinguriye nako ahantu twasezereye papa wanjye apfa ni nahantu twasezereye musaza wanjye mu cyumba kimwe Kanombe kuko twamusezereye Kanombe siri hantu hamwe hahantu hamwe muri cya cyumba kimwe none nge no kujya kumusezera gutya ngo ndebe mu byaranze kwa byari bigoye ntangaruka waje kugira nyuma ntangaruka zabyo waje kugira nyuma sha nyine babigoranye ariko kihute mu gakeye amezi abiri arashize mama wawe yaba yaramufunze bigenze bitereye uracyari mu gahinda kamusaza wawe mu nyuma y'amezi abiri mama wawe baramufunze kandi uracyari umukobwa mutoya byari bimeze bite imyaka mike cyane wari ufite inyanga y'icyo gihe 15 ndi kuzuza nenda kuzuza 16 mama wawe baramufunze reaction yawe yari iyihe cyangwa se ibyumviro byari bihe njyewe batwaye mama nari mvuye mu rugo kurya batwara mama yahuye na sister wanjye aramubwira ngo baranjyanye twe tugira ngo aragenda agaruke buretse ni bande baje kumutora se sha nabyo nzi gusa ngo nabantu bamutwaye bambaye civil ni story ndende nyine tu ibyo byo nyine nabo najya kubica mu cyane watunyuriye mu dukiya dutura abamutwaye nyine nango na abapolisi nyine ko bambaye civil bo baje kumutora nyine ntago mwe musangwe se mubona nk'ibimenyetso by'ibintu wenda cyamuzi nk'ibintu yabagura kora by'amafuti na bintu by'amafuti na kagambane kagambane bazagasa abanukirwa muri filime karimo naho muri filime kari uri kwandika nina kwizatangira nyina ko kagambane mama bamufunga natwe tuva ku ishuri ni filime ndo yanditse no uri kuyandika cyari umuntu ugufasha kuri developer ari umuntu uri kumfasha kugufasha mani ya story ni ya danse Historia ya da. Yine filimi ngiye kuzareba inyarwanda nkavuga ndayikuye. Yine iteye agahinda kubera ko n'ubuzima bwanjye. Nago ngenje gufera abantu. N'ubuzima bwanjye bwanjye. Cyane ko dusezanye twari kuri Detroit batubwiye ati nzayisohora kandi kuri. Ngenza yikora mana ngenda ashaka gukora. Kubera ko reka ngo. Sena se nuzatinya gushyiramo? Eh? Nta se nuzatinya gushyiramo? Senzie. Sene nta se nuzatinya gushyiramo? Nayo. Kubanga ko story yagenze still. Yewe n'ubuzima bwa Miki cyangwa sifiwe mugiye kubona ibyo naciyemo byose. Kandi bura reka nkubwire nimba ari ikintu kigora no kubona mama wawe mu bundi buzima. Mana ibirababaza birababaza. Niyo urwaye byonyine ntago umeze neza. Ngiye reka nkubwire Imana ibaye itariho nge nasenga mama wanjye. Kiza nge mama yararwanye ngo tubeho arongera ararwana. Umama w'umusekirite agacuruza ku mama akajya kuba umusekirite nijoro. Mana reka yararwanye ku rwego nakubwira rubaho n'urutabaho. Yararwanye cyane kandi na n'ubu ndabizi ka kirwana. Amaze igihe kingana gute? Imyaka 6 igiye gushira. Ari muri gereza. Yahamijwe icyaha se ya Mani buri none se bundi gute impunzi ifunzwe iti? Nari nzi ko bagira amategeko yabo bagenga kundi kwa. Barabyibagiwe. Urafungwa no muri ashiseri barabizi ko afunze. Bakamufasha iki se? Ntacyo. Nta n'umwavoka baguha. Baramuguha n'ese umwavoka icyaha cyaguhamye barenza iki? Ese buramuzi ko muri gereza harimo abantu bazira ubusa ariko icyaha cyahamye wende bari mu benshi bivuga ngo wende urumva ushaka kuvuga ngo icyaha cyo cyamuhamye hari ukuntu bititwa nyine gutyo abanyabyaha nabi icyaha cyafasha uri kumva umuntu uri hanze wese ni umwere ariko uri muri gereza ni umunyacyaha kuko afunzwe ariko arigiye aba ari umwere yes mama wawe baza kumutwara mushiki wa barahura mukuru wanjye mukuru wawe barahura nyine si umukobwa n'umukobwa. Shuko ya mukuru nyine barahura. Ntabwo ajya muri showbiz gusa namugaragaje rimwe muri vlog nakoze ejo bundi yarunonko. Yarunonko? Sha tujye kuyireba tubwire ko niyitwe yatuze kujya kuyireba. Arimo asutse dread arimo. Yatangiye kumureba. Urikumva mama arabarahuye bazi ku muziki ari bugaruke. Nawe uvuye ku ishuri. Mama wawe narutegereje ntumubonye. Byagenze bite? Ntabwo twaryamye. Nikagaruguru yo mu rugo. Umva kuryama byaranze. Wakoriki ndi kwibaza nyine we byakurikiyeho nyine twararyamye twamaze nk'iminsi 3 tutaramenya nana afungiye twirirwa urumva ko nahise magarika ishuri ninge wabyirukagamo sister yasigaranye umwana tuzenguruka numfite akana gatoya yabwo yari ari no bari bamutwaranye ahubwo yarafunganye nawe uruhinja yarafite mu mezi
turamushaka turamubura nyine ariko nyuma tuza kumenya ko ari kuri station ya Nyamirambo abavuye Kanombe avuye Kanombe ibaze ne ahantu hose bamunyanya bakamenya kuri station ya Nyamirambo ariko ibyo nta kibazo n'uyo kibazo kiri none se kuri station afatiwe ahantu yafatiwe Kanombe mu Busanza tumara iminsi twara mu buzi twongiye kumubona kuri station ya Nyamirambo niho baturangiye kare mujya kumureba se eh nagiyeyo urabonana kubona mama wawe mu mapingu bimera bite subwo urumva byayimeze bite nge nane ubwo nabyimajinaga numvaga bitabaho nyine iyo ubona mu mapingu yenda kimeze nkuko yagifite imisatsi iki kwa ko yagatiriye umwana rwa kunda kumwameka mapingu ahubwo mbaze giye namubonye nkumva isirahagaze eh musanga amageragere muri gereza baramwogoshe ni Rose ubwo navuze ati mana we nge umva mbanza amarira menshi narize yarananshizemo birumvikana mwana komera ariko oya nabyadanje komera komera imana niyo izi impamvu y'ubuzima kubera ko nge nizera ko imana igira inzira zayo kireka nkubwire mama wanjye afungwa mama yari afite inshuti nyinshi muri karitsiye n'abantu muri karitsiye babibona nyine babibona barabizi yari afite mu rugo na muntu aburi cyo kurya na kubera ko mama nyine nyuma yaje gushaka undi mugabo papa yamaze igihe apfuye eh papa yamaze niyo mpamvu yaje guhana afite n'uruhinja rw'amezi arindwi n'abana yaje gushaka undi mugabo cya mu rugo nyine ahitaza ubuzima bwiza buragaruka nyine mu miraneza ari urugo rudafite ikintu rubuze noneho nyine urukumva mama twari umuryango wifashije mama afite n'abana afashe utagira ikibazo cy'amafaranga nta kibazo na kimwe wagira mama afunzwe nyine umugabo yahise aduta bakimara kumufunga n'umugabo yahise agenda yahise aduta aragenda n'abana be barigendera abo bari barabyaranye dusigara mu nzu njye na sista wanjye afite uruhinja muri babiri turi babiri turangwa n'abantu bo muri karitsiye mama yafashije abo niko bimera niko ku ishuri tubiciro ry'umugani aho nigaga niyo mama navuze nzayikoramo filime kandi wangwa ukavuga se ibi ni ibiki biri kuba wowe ugize ibyago imyaka itatu ishize papa wawe yitabye imana ubuzima buje kuba nyuma buba neza musaza wawe yitabye imana nabo kandi ameze nk'uwishwe urumva rimba umuntu yaramusunitse kanabura byanga bikunda afitemo uruhare ntabwo umuntu yatoroka nta ruhare afite arafunzwe ku bintu by'umwihariko mama wawe yafungwa ariko umugabo ubuzi wabahaga ubuzima nawe aragiye eh ahitazamo nona covid none ubuzima bushari buratangiye eh covid yo cyane imana nyine yagiye ibikora harimo abantu baba bagufasha iki ndi kujya twumve muri iyo karitsiye turajya kuri covid karitsiye mana ha handi nyine abantu babanga mukabibona bakabavuga abana bagiye gupfa bagiye kubaho nabi ariko icyo nkundira imana ahantu hose irahaba sharika ngo kaza habo ukabona sha njye imana narayibonye nako twarayibonye na mukuru wanjye turongera turayibona inshuro nyinshi kandi na n'ubu ndacyayibona abo bana koka abo bana icyo gihe bavuganga ngo nta kintu tuzimarira abana ba mamuma bagiye kwicuruza kugira babeho ba mamuma harimo abambwira ngo ibintu ukora ngo turagukunda kandi ubazi ibintu noneho hari mani sinjya nkunda kubivuga mani ngiye ndi muto mu myaka ntabwo nkuze hari umumama muri karitsiye wagiye hanze akajya yiyamira akavuga akajya tukama amafunze ngo ngumva ngo mamuma ngo bamufunga ngo nagiye mu muhanda ngo nera ngo ngonera hari rwibya uri kumva nyine avuga nabi mama wanjye cyane nkigera muri karitsiye mbona mukuru wanjye n'umukobwa bita Ange baramfashe baramanura ngiye baranze nanga umuntu uvuga nabi mama baramanura se ko mumfata kugira ngo atagira umuntu umbwira ko ibintu byabaye ngeze mu rugo barabimbwira mpita nzamuka nirukanka ngenda nkomaga ku gipangu cy'urwa rugo ngo mama sohoke mubaze impamvu yagiye ku muhanda muri karitsiye agakora ibyo bintu nyine handi abantu babanga ku rwego mugira ngo hari ikintu kibi mwabakoreye hashize iminsi kwa kundi ukomanga ku rugi cyane ariko hari ibintu bisanzwe banga gukingura nisubirira mu rugo urigendera icyo gihe nari mfite imyaka nka 17 uri kumva uri umwana w'umukobwa ariko urumva ko utanye muto nyine ariko uzi ubwenge uzi ikintu cyabaye bagiye kundega mu buyobozi hari inama ngo nabakoreye jenoside
Wakure? Ngo nabakure wa genocide. Yigize. Ngo zanyundo ngo nimba ngo bateraga muri genocide ngo nizo nazaba gutera ku rugi. Ibintu ntazi ayo mateka sibye kuyumva sina nabizi. Mani numukuru w'umudugudu umuyobozi icyo ngaho. Ngo umwana y'imyaka 10 n'ingayo ngo yakure hano genocide. Kuba nagiye gukomaka kugipanga cy'umuntu kugira ngo asoke mubaze impamvu yagiye muri ahantu nyina akajya avuga mana kanaterera mu muhanda ngo mama mfunga ngo narishimye ngo yaramaze kwishyira hejuru ngo yakize uri kumva ibyo bintu eh kuvuga ngo urumva ko umuntu ahubwo ngiye umumva nyine baramwangaga mama nyina rukuntu muri karitsiye baba baratangiye ubuzima azero bakureba bakabona ibintu byawe biri kwibuka ukayita ubasiga aravuga ngo namukoje genocide n'ubuyobozi buhari umuntu agushinja kukoze genocide ufite imyaka 17 Ino ubuyobozi bwaramurebye bumwumvira ubusa ariko ari ikintu babikozeho naritahiye akuno ubuyobozi nabwo ndabugaya ntese mvuge ngo iki gute se urumva umuyobozi kumva kibazo cyure kumva impande zombi ukumva nta kibazo ariko nabo umuyobozi kumbwira ngo ibyo bintu nakoze mana gukomangira umuntu wakoma urumva nyine wakomanze muri ibaze none ngiye ko nishyizemo umuntu abivuga rero umumama se umumama mukuru mbyaye n'umugabo we ngo bakoreye genocide yego bazi icyo genocide bivuga se ibaze ko ibyano bitajya bimva noneho bibaze ko bitajya bimva mu mutwe kandi buri munsi ko ntashye nca ku rugo rwabo buri munsi nago bijya bimva mu mutwe none se wenda reka nsimuke ho gatoya ubuzima bubi bwose bwakubayeho ni Kanombe ikanomba homba niho byari none still uracyabikanomba ndacyabikanomba nagiye ngerageza kenshi kuhava biranga ariko buri ari kintu bavuga ngo na muntu uhunga iwabo mu munzu y'iwanyu se cyangwa urwakodesha nge mama naramuse yarambwiye ati mwana wanjye mbabara urugendo ube mu rugo uhature ndabiza urahanga akugenda uhabu yishimira wenda kubwa imbabazi z'Imana abona perezida atanze imbabazi nkataha ako bizashira sha bizashira mwana na buriya nashi nidacika niko barara bavuga nayo ntayo sinacika nese abo ngabo bakora ibyo byose izari inshuti za mama magara nunsige magara nibo bakwigaramye siba batwigaramye akanya bavuga ngo tubayo ngo kuko ngo twigurisha kwigurisha ntabwo bazi ko YouTube bimera ariko ntabwo baba babizi ntabyo baba babizi ntabwo bazi n'ibyo wabikora ibindi burarega ariko se ikibazo ni ugucura ubanza nyine rw'umuntu udatunze ntuzi uko tubayeho iyo myaka yose tuyimaze twitunze n'umuntu wihakanye wahunze wanze kugira ngo twagiye tuburara tukabwirirwa bahari ubuzima burakomeza aha twinjiye muri covid rero mama wamaze kujya muri gereza twinjiye muri covid uri umwana w'umukobwa na mukuru wawe nawe afite uruhinja nta hantu ho gukura mufite byagenze bite covid reka mbabwire covid iraguma mu rugo batangaga yabaye nk'ikigeragezo iya mbere yari hatari ariko sha umuntu aragerageza gahamagara inshuti n'abavandimwe inshuti za mama za kera zikagira icyo zibafasha mugasunika iminsi mukabonera arangiye ikirangira nese nshaka akazi kimironko imyaka yanjye 17 wahise ujya gushaka akazi ubwo ishuri wari warihagaritse urumva wakomeza urumva byakunda sha mwana agahinda nese ndihagarika njya gushaka akazi ko mu kabari mbabeshya n'imyaka ngira imana uwo mama arandeba bita Gaberize sha yarandebye pe nabona ko mfite ibibazo hari ukuntu ureba umuntu ukavuga ati umuntu afite ibibazo yarandebye pe nabona ko ibibazo binyisha amakazi amakazi no naje mfite tike iri bunzane nafite tike iri bunyure kandi waje gusaba akazi naje gusaba akazi nanazi ngo ndakabona urumva ibyo bintu nanazi ngo ndakabona none ngeyo iyo mfite ikibazo ndavuga ikintu ngaki kamfata abamaye akazi ava muri nyine abonaga ko nshaka kurira ava mu biro ndarira ndihanagura nzanira umupira w'akazi arambwira ngo tangira ndakora akazi karangira naho mbye uwo mugore wasite icyo warayibonye akazi karangiye nabonye tipu ya 2 nabonye tipu umuntu yakureba akavuga ati nari nanutse ndi gatoya cyane ubu ngubu uri ikibonke ubu narabyibushye uri ikibonke wari ufite nk'ibiro bingahe icyo gihe 48 gute rero wagiye muri Miss Rwanda imyaka nari mfite no gucekesha amashuri ntabwo byari gukunda n'ibibazo nari nifitiye ibibazo byawe ntabwo byari gutuma ujya muri kubwiza ubwo nyine ntangira ubwo mba ndatashye mukuru wawe ariko ari mu rugo bafite uruhinja umva kera nyine no guhabya ari byoroshye nategesheje 700 ndataha muhereza 1000 ngahaye ndambwira ati yaranje ibivamo mu gitondo ibyo biceri nari nsigaranye bishyira ku ikarita nsubira mu kazi imodoka ingeze i Remera nambika n'amaguru 1000 ubuzima burakomeza bugenda buzamuka gake gake ngenda ntangira nkajya mbona tipu zitangira kujya ziboneka agashahara kakaza
ndumva makoze nk'amezi abiri nibwo guma mu rugo yagarutse ubuzima bw'akazi bw'akabari wewe umeze gute ku mwana nkawe ufite ibyo bibazo byose numva nta muntu umukabari ukeneye ko umuntu amubabaza nindi ari gihe nageraga nkumva mana kazi ndakaretse nkagera mu rugo yambira mukuru wanje ngo sindi busubireye akambwa ati nudasubire turabahuta ukarekeshwa niki ndumva byancanze kubera ibibazo mu mutwe kubera akazi kuno kameze ugasanga nyoko buje ari kugutuka ibingibi wenda ntunabizi komando yatanze nabi ntuzi nuko bikorwa uri mushyashya mu buzima bwawe wabaye mu wanyu akurumva wowe ko wagize imana nta nubwo wabarumba ntago abagabo bigeze bakwataka mu kabari wapi cyane imana wagize nagaragaraga nk'umwana ibaze ko nyine abantu bamugaga tubazagufunga ukoresha umwana ikintu kiza kigere nayo mfite umusatsi mwinshi nizo mana bagiraga eh nasokuzaga nayo mfite umusatsi gwa mugongo akazura gakomeza nyine guhasoringa byose ndagakomeza abahaje guma mu rugo ako yaje dufite amafaranga turagenda turahaha ubuzima burakomeza yaje amafaranga yaravuye hese kandi narakoraga kudufaranga ndo twakutumye amafaranga mufite amafaranga ubwo oya make nyine yo guhaha ariko da urumva imana mwagiraga ntimwakodeshaga kwari ukurya kandi nago twarenzaga akumva ko nubwo imana hari ukuntu bagiye bagira ukuntu itabateranye kavatireka abana byivuze ibazi yose ko none nta nikode rihari ibaze ko ibyo bintu njye ricanga bigatireba nk'iyo mama dusiga mu bukode bumva ubu ngubu umeze ute bumva ubu ngubu ari kwibona uri kwibona ntabwo nari kubanza ahantu tukiraho tutaragira mu buzima bwiza aho bwatangiye kuko bitangiye kuzamo neza bwiza bwahe bitangiye kuzamo byibuze ninde muntu wakugiriye neza mu buzima bwawe yagukoreye iki sha sinzi ko ni umugabo umwe ni umugabo umwe sha umva yagukoreye iki uwo mugabo nabwo nyine yari boss wawo ngawo no yari boss ari umugabo wa Belize ego mani nyine ari igihe buri umuntu akureba buri ni umugabo mukuru hari igihe umuntu akureba nyine akabona ko ibibazo byakwije mani yarandebye araza arambaza ngo ese asifi ufite ikihe kibazo nanga kukimubwira njyewe akenshi nabaye ndamugura adatekereza ibindi nanga kukimubwira ndicecekera aragaruka arambaza ese ufite ikihe kibazo nyine abimbaza nk'iminsi itatu yikurikiranye mani nubwa mbere namupfundukiye mubwira ibibazo byose mubwira uko bimeze mumari ariko menshi ubwo birumvikana ntabwo ariko umva mubwira ibintu byose ukuntu bimeze ndamubwira mani arandi baravuga mubwira n'imyaka yanjye y'ukuri ndamubwira mfite iyi myaka aravuga si uyu mwana none atekereza uburyo nkora mu kabari naretse ishuri ni Sorry kabisa. Mani we muntu mu buzima bwanjye bwose. Ubundi kuva nahura nawe nibwo ubuzima bwanjye bwahindutse. Aradufasha abagarutse COVID akajya twereza amafaranga. Hashize igihe anshingira ibyo gukora biza kwanga birahomba. Ariko akomeza tuba hafi akajya dufasha ari umuntu mfasha ntabwo ari babagabo mani babakeneye. Aho gufasha ari ikindi ashaka. We kwari ukumfasha nyine abona ibibazo byaratwije nyine igihe kiza kugera aragenda nawe ajya hanze ariko nyine nubwo tutakivugana ntabwo nyine nzicyabitse cyangwa bikunda ushobora kuzareba wenda iki kiganiro cyangwa se ushobora gusa niwe muntu wa mbere mu buzima bwanjye nshimye wakugiriye neza nzi neza ko njye nyankunda no kubibwira inshuti zanjye nkababwira ngo kanaka nzi neza ko ahantu hose nagira ibintu byose byanze niwe muntu nahamagara namagara nyina akaza akamfasha komera abandi bose ntabwo mbizereramo ako sinzi impamvu ari muntu nisereramo mani yaramfashije yanguriye imyenda yaratugaburiye yagaburiye mama abandi bose sha niwe muntu nyine nizere muri gereza still eh yaragufashije urumva ni mama wange aramuzi yaragufashije mu kujya no kumusura we ku giti cye ko yarabizi ko Kanombe mpanga yaradufasha aratwimura atujyana gutura ahandi ariko tubona mu rwa tangiye gupfa turongera turasubira kuki se mukataye ukoze mu bakodesha nago wapi ibikoresho twari dufite bimwe twarabisize muri iyo nzu ko dufite ibikoresho byinshi cyane ariko njye ndamushimira we niyo yareba yahita yimenya ndamushimira cyane ubwo urumva muherukana icyo gihe oya no muri uyu mwaka twarahuye mwarahuye ah imana imuhe umugisha kabisa imana imuhe umugisha imuhe umugisha mwinshi pe niyo nazagera kure ngiye ibintu yankoreye kuba niwe ubuzima bwawe butangiriraho ubuzima imana nini izi ubushobozi ibintu yankoreye nzabikuba inshuro nyinshi cyane
Ya. Nzabikuba inshuro nyinshi. Turakomeje muri Covid, Covid irabaye wenda byereke ibyo tubisimbuke twumvise uko byagiye bigenda nyuma aho gatoya tugeze mu gihe Miki yisanze kina filme. Byagenze bite kugira ngo wisange ukiri gukina filme? Ya nisange nawe n'umushuti wanje mu mugi kwa kundi man kubwimanuka. Utapanze ko umuntu muhura durira mu mugi yantu bita muri Samsarare. Akubwo nyine icyo gihe nasaga neza nta kintu nshinze imana nari mbyibushye nyine na kwa kundi nyine umuntu abatangiye kwiyitaho nari nabyibushye kurenza hano ubona nanamutse cyane wari ubyibushye nari byatangiye nyine kubuza oya nari nariyakiriye neje rega neje ubundi ejo bundi mu kwa 10 na 10 ku mwaka ushize ego uzi naramenyereye Kigali eh nibwo ubwo nawe n'umuhungu bita Shema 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 wo twetwarakoranye muri akabari nakozemo bwa mbere anyigisha gupfundura inzoga anyigisha ibintu byose yambarira kuva kuri imyaka wakoze mu kanya n'ubwo uruzi gupfundura inzoga reka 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 ubu ngubu usibye uzize gupfundura inzoga are dukomeze ndabizinye yego ubwo nyine kuva icyo gihe cyo Shema murahura urumva ko nakoraga mu kabari mwari muri inshuti eh twari inshuti muragenda muza guhura muri Samusaharare Samusaharare burya kubwimanuka umuntu umumaze nk'umwaka mureba na sitati nta muntu uvugana n'undi arangije arambona mane ishimira kurutse gemeze arambwira ati nyina rukuna imana iguha gasura keza n'amafaranga wigirira buri abakene uzi ukuntu dusa neza cyane abakene dusa neza none abakene buri nimba ari ikintu cya mbere uzareba buri abakene babyara abana beza uri kumva ko n'umuntu utagatinze wose se niba bizi ko ndi umubyeyi nawe suri umukene wabyaye umwana mwiza urikumva ngo nyine icyo gihe cyose muri iyo myaka narimo kubyaramo nashaka ko tuza ndakugira ngo manze numve mwego kugira muri filime none dusubira inyuma wa gato banze mbwiye kugira ngo wisange muri filime kwa kira manese wa mbere wa kinyarya wisanze gute muri filime kugira ngo ukine filime nyine ndugira ngo nahuye n'uwo muhungu bita Shema arambwira ngo wa mukobwa wambara ukajya muri showbiz mirone bya sinema ukajya kuri kamera ko ibi bintu ndabizi ko Miki uzahita utandukana n'ibibazo ndabizi ko bizaguhira bishobora gutinda ariko bikazaguhira ukabona ubuzima noneho burambye ngahantu kuri umugati noneho nyine heza atari ugutaha amajoro atari ugukwepana n'amacupa abakiriya barwanye ndabyicara ndabyumva abamuje abo nyine ubwo yagiye yahise amuza n'abandi bantu rero mba mpuye na Bunduki Bunduki. Ubwo nyine mwahise mu bicuti mukajya muhura na Bunduki kandi Bunduki icyo gihe yarakinaga. Bunduki studio nyine. Bunduki nyine nyura mu jamu. Yari mu star isesera nazwi. Eh cyane. Yarazwi rwose. Twahuriye ahantu Bunduki nyine ngiye nkunda guhuza n'abantu bose twita twibera inshuti. Mu bicuti. Turawenda ndamubwiye ati rero nkunda filime nyarwanda ariko noneho nkunda Kiramani cyane. Uti nkunda Kiramani nzana. Nkunda Kiramani. Nari namukundiye mu. Wari mukundaga se wari mufite crush. Oya nabya crush. Ngiye nakunze muri The Spy. Ari filime bakoraga uburyo Kiramani yari igize umusazi yari umusirikare. Eh. Biraye boro byatumye mukunda nkajya nyireba. Bibaze kuma numva nkira filime ari ejo bundi. Nk'umunsi nk'itanishije. Eh ni ya kera. Nkajya nyine mukunda aho ngaho nibwo natangiye kujya mureba cyane. Noneho ngiyewe njya kuri tele musaba ko yazamuza na Kira nkamusuza tu. Njya kuri tele Bunduka anambwira njya kuri tele ngiye gusuza Kira shaka Kira ahita nyinisha na Nsabi ahita mitangira no muri timu ye igera muri timu ya Kira burana ahuriyemo n'umugisha mwinshi muri uyu buretse wagiye gusuza Kira mane uhita ukina filime se kandi wagiye gusuza umuntu wafanaga iyi nyine naranabikundaga nagiye kumusuhuza mubwira ko mbikunda ahita ambwira ati ngaho kina ku kanya direct nta n'iminota tuvuganye ngaho kina seti ya kangahe kuri yari seti wakinnye mu seti ya mbere wakinanye na kanande na Nsabi ku munsi wa mbere ukinjira muri sinema uhita ukina na Nsabi Nsabi yari ikizina gikomeye byari mani naramufanaga nawe bahita bamubwira cyangwa ngo mukinane warabishoboye se niyo video iri hanze kuri YouTube iri naje njya kuyireba iriho video ya mbere nakinnye ukina na Nsabi video ya mbere uruza abantu bifuza kuzabona na Nsabi video ya mbere nyine buriya Kiramani cyo kirari cya mbere cy'ubuzima cya Miki banyinanye na Kiramani nawe kubera undi muntu mwiza na none Steve Kira n'umwana mwiza cyane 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 wawinjiye muri sinema winjiye muri sinema rero dusubire inyuma ho gato imyaka mikeya aho naho ndahagaruka dusubire inyuma ho gato aka kazi ko mu kabari nahise nkahagarika aho ngaho turahagaruka dusubire inyuma rero ubu ngubu uri mama waje kuba mamuti naje kwa mamute nyine nakundanye n'umusore urabyarana ni ibintu bisanzwe oya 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 ubu rusubwo aho nagumuka gukundana
Eh? Wabona ku mukwe gukundana? Shubite. Nahasa urahagira. Cyaze cyawe. Eh, hanyuma musuhuze. Eh, ndaza musuhuze. Niwe wavugaga se? Oye. Eh. Ahubwo uyu nguyu. Eh, uyu nguyu, uyu nguyu. Eh. Kugira nje gukora ahantu niwe ndangiye. Uyu. Uri ya rwose. Ariko. Ibintu birahura mana. Mubaza na history yagiye buzayiza. Asha nuko ataza muri kamera ngo tumubaze. Urumva? Ndikuvuga ngo niwe kugira nawe ari mu bantu bakurajya ka. Asubwo nako wanyuramo gakeya. Oya ndikumubwira. Nari bice hano. Nari bice hano. Nari bice hano. Uyu ntago ari kuri kamera. Nari ngena ari bo wenyine. Nubibona? Ndikumubwira ngo kugira ngo nje gukora akazi ka mbere yakoze. Ngo niwe wampaye connection yarabihakana. Kugira ngo nje gukora makumba umuzana Eva. Njyewe se akazi ka mbere yakoze niwe wakamurangiza. Ko mu kabari nuko. Akazi ka mbere ninjye kabisa. Niwe wakamurangiza. Umeze muganize nabo nuri shahe. Na uze aracyagukunda mwana akundanyeho. Oya. Wa bivuze ko twakundanye uko na. Kirambeshye. Umwexa we na Mike mu kiganiro. Ubwo ubwo niyo titana yego. Na obio. Eh twarakundanaga. Izinu zikonde ivuze muzabikate. Hanyuma urukutubwira aho proje izagenda inyura. Ya filimi yitwa Mama. Mama wanje. Mama wanje. Filime izaca kuri Miki TV show ariko tuzaba twahinduye izina dushyiraho Miki Films. Rero umuntu wese wumva hari inkunga yatanga kuri Miki iyo ari yo yose ibitekerezo yose watanga ibikoresho directing byose kwako ngiye nago nyine mbisobanukiye cyane umuntu abakeneye abandi bantu ku ruhande yamamagara kuri 079 mufata telefone kugira ngo uze kuri coding nayo mikoro nibyanga 079 11 68 72 079 11 68 72 urakoze cyane turagushimiye kwaje mu kiganiro cya